bamubajije ati bwa mbere u Rwanda rwemeye yuko rwohereje abasirikare 400 ku butaka bwa Congo. Congo nakubwiye ngo bashobora kuba bari mu masengesho bagasohokamo bavuze u Rwanda, kandi yari nk'amasengesho yo gusabira igihugu cyangwa se nk'amasengesho wenda yo gusabira abitabye Imana muri izi ntambara zikunda kubera hariya. Ariko ntishobora ingabo z'u Rwanda zitigeze zigera Maputo. Twabyita ko ari nk'igitego cy'umutwe u Rwanda rwabarutsinze. Yego nibyo. Gute? Ubundi dusazwe tumenyereye ko abanyaburayi, abanyamerika. Uyu musaza rero yararebye aravuga ati buriya ibuze ubwenge n'Imana irakureka. Ikinco se baramutumije ngo ajye gutanga ibisobanuro. Yarabizi yuko niyibeshya ntavuga ibyo nyine ntatangiye kuyoboka umujyo Kinco se bamushakaho n'urupfu ruri kumukomanga. Yasohotse icyo gihe avuga ati buriya burya naribeshye. Yego nibyo koko none Sound of Muhabura mukomeje gukurikirana amakuru agenda agaruka uko amasaha agenda atambuka. Rugamba uracyameze neza ndakeka. Meze neza ndaho ndacyakomeye ndacyarinjege. Turaha kugira ngo dukomeze tuganire duhuze ibitekerezo iwacu mu karere. Reka tuve muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo none dufate rutemikirere twigire Geneve mu Busuwisi ahaberaga inama y'isuzumwa cyangwa isuzumwa ni inama ibiga nyuma y'imyaka ine nyine aho igihugu kigenda gisuzumwa kuri rekomandasiyo z'iki kiba cyaragiye gihabwa ku bijyanye nyine n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyangwa ingingo zigiye zigaruka. Aho rero aho barimo kubazwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo wari uyihagarariye ati impamvu tutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni ukubera u Rwanda. Umutekano u Rwanda uruteza mukeya muri Afurika nako mu burasirazuba bwa Kongo nibwo butuma tutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Kongo irashekeje ariko nta nubwo ishekeje kuko ibyikorera bizi birayungura. Kuri icyo kintu urimo uravuga nari ndimo ndeba ambasaderi w'u Rwanda i Geneve James mu by'ukuri uyu muvugizi wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo niwe mugabo nabonye ari mugabo afite imyaka mikeya muri kiriya gihugu. Ariko niwe muntu nabonye Tshisekedi akeneye imbere n'inyuma kugeza ubwo Patrick Muyaya yamaze kugera kuri kalibure yo kuvugira n'igisirikare. Hari imyanzuro imwe n'imwe mu nama nkuru z'igisirikare zijya zibera i Kinshasa, imyanzuro ikavugwa na Patrick Muyaya. Sibyo, ubundi ibyo nta hantu nge ndabibona pe. Mumbabarire rero, wenda baza amategeko muraza kumbwira, ariko nge ntaho ndabona imyanzuro mu nama nkuru zateranye mu nama y'igisirikare yateranye ngo imyanzuro itangazwe n'umuvugizi wa guverinoma. Kuko umuvugizi wa guverinoma nge mufata nk'umudiplomate utagomba kwinjira mu bijyanye n'umutekano. Hariya rero Kongo biraba Patrick Muyaya ari kuri iyo kalibure, kuko ni umumanipirateri mwiza nge nabonye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite. Ari mu bagabo bakeya nabonye bavuga bashize amanga yuko buri mvugo niyo bagiye mu masengesho we ntiyava amatavuza u Rwanda. Deja bamaze no kubyanduza uno mugore PM wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Judith Suminwa. Ejobundi nabibonye muri UN bamuvuga bamubajije ati bwa mbere u Rwanda rwemeye yuko rwohereje abasirikare 400 ku butaka bwa Congo. Nundi rero ndavuga ati ishuri abanyekongo abadiplomate ba Congo bizemo ni rimwe. Iyo bagiye kujya ku butegetsi barabanza bakavuga ati mumenye ko ikintu tuzakoresha ari u Rwanda ni iki. Ibi ndabibabwira kubera iyi mpamvu. Iyi nama yaberaga Geneve byari bijyanye no gukurikira iyubahirizwa ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ariko by'umwihariko case study yari ihari cyangwa bigaga kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, iyo recommendation yavugaga niba yarubahirijwe. Ni recommendation baba barahawe nyine bakareba nimba zarubahirijwe. Zarubahirijwe. Ubwo rero mu byo basanze batubahirijwe mu kwiregura bavuze bati ibi byose biraterwa n'umutekano mu kiri muri Patrick Muyati twananiwe kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu kubera u Rwanda. Come on. U Rwanda rufite abamambure muri staff ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Wakibaza niba rufite abamambure mu gisirikare, niba rufite abamambure muri komisiyo ishinzwe uburenganzira bwa muntu, niba banayigira n'ubimbaze, niba ifite abamambure mu nteko ishinga amategeko, niba ifite n'abamambure muri ministeri. Nicyo kibazo wakabaye ukibaza. Ariko igisubizo ntaho tubizi, sinegereza ko binashoboka nta bihari. Kuko n'umuturage wabonye gusa ari kwicuruza ibigori baramwica, wabonye ari umunyarwanda, noneho ngo wajya kujya muri izo nzego. So mu ijambo rimwe rero, aho bantu babonye ko abantu banamusetse, kuko nabonaga bahise bamubwira bati James yahise abigira ati asaba vice perezida wa kariya kanama k'umutekano gashinzwe
gukurikirana iyubahirizwa tegeko cyangwa se iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu kuko no byose mbonera akanama gashinzwe umutekano ka UN nako ndagakemanga mumbabare ariko mvuye ndagakemanga kinya ndee ibintu bibera muri Gaza hari ibintu bibera muri Libanone hari ibintu bibera hari za nibi biri kuba muri naha muri Sudan za Rapid Support Force akanama k'umutekano ubundi gakoreke kaza kaje kwiga kunyigo kaza kaje gusoma statement yari uno wari they are doing ariko reka twigarukire ku ngengo so aka kanama gashinzwe umutekano rero cyangwa aka kanama k'umutekano ka UN ariko noneho bigaga ku ngingo zijyanye no kureba yubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu bigaga kuri Congo sibyo none rero ikintu cyaje guhita kigaruka ahangaha ni uburyo u Rwanda rwajemo kandi mu byukuri mu mahame ya kariya kanama bitemeye kuzana ikindi gihugu cyangwa se umubano w'igihugu bitameranye neza kuri ayo meza y'icyo bari kwigaho ariko Kongo ibyo ntibiba biriye igenda itanaza hari kiyijyanye Kongo nakubwiye ngo bashobora kuba bari mu masengesho bagasohokamo bavuze u Rwanda kandi yari nk'amasengesho yo gusabira igihugu cyangwa se nk'amasengesho wenda yo gusabira abitabye Imana muri izi ntambara zikunda kubera hariya ariko ntishobora ntibikundira nyine gusohokamo itavuze u Rwanda impamvu ni iyihe rero nta kindi kintu kiri kiriya cyangwa se kiba kigaragarira abantu bari kuri ayo meza y'ibiganiro iki gihugu kiba gifite icyo gusobanura uri kumva umuvugizi wa guverinoma agira akavuga ngo twananiwe gukora ibikubera kiriya gihugu kubera ko cyaduteye bambaje n'ibisobanuro bigiraho birabura niho rero bagezeho baramucicikisha baravuga ati byakabaye byiza utuje ikibazo cyawe kuko ntabwo turi kuvuga ku bibazo mufitanye n'u Rwanda turi kuvuga mwebwibahirizwa uko uburenganzira bw'ikiremwamuntu bwubahirizwa ku butaka bwa Congo naho rero urumva urambwira impamvu ibyihishe inyuma ntabwo aho nta cyakabaye gitungura abantu ariko ni Congo itaramenya icyo ishaka muri diplomasi mpuzamahanga cyangwa se irakizi imbaraga zayo ntihari zigarukira nibyo nashaka kukubaza ndakubaza ngo ese mu bibugu bimwe bayishinjaga cyabaye bazaga bitari byakemuka hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nk'uko bigaragara harimo ko yuko Repubulika ya Congo yanze gukuraho igihano cy'urupfu yego kuba ikomeje gukandamiza abanyapolitisiye cyangwa abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi kubangamira itangazamakuru no kwibasira abanyamadini batavuga rumwe n'ubutegetsi bitagenda neza nyine muri Repubulika yego ibyo ngibyo bihurira he no kuba u Rwanda koko nimba byarabananiye bihurira he n'u Rwanda none se reka duhere ku banyamakuru nta munyamakuru w'u Rwanda ubugihirahira ngo yambuke ku butaka bwa Congo wabigerageje n'umwe Mutanikiyane Scovie hanyi turamenye ko ingiyo nibi natureba icyo twari dukeneye wenda n'ikiriya kiganiro yakoze na General Makenga kuko twamenye amakuru menshi uko ibintu bihagaze nta wundi munyamakuru nyuma y'aho ibihe bimereye nabi nari numva abandi bagiye bagerageza kwinjira hari abanyamakuru bakorera Rubavu yewe nayo 23 ariko mu bice irimwo ibice 23 rimwe rega bimeze nk'u Rwanda umutekano nyine nimva bimwe bimeze nk'u Rwanda muraze murakare umutekano ni wose urasesuye mu bihe byashize 23 igeze gutumira itangazamakuru n'iryo mu Rwanda ngira ngo bamwe na bamwe babashije kujyaho baramutse umupaka baragenda bagerayo mu mahoro asesuye bagarutse nta n'ubateye biriya ubundi biriya ni ikimenyetso kigaragaza ngo amatwara ya 23 irimo ameza ati ngaruka kuri icyo kintu rero narimereye ku itangazamakuru hanyuma babangamira abanyamakuru rimwe na rimwe hari abagiye bafunga mu bihe byashize hari umujene bibasiye baramufunga bamugaraguza agati ngo yakwire kwije igihugu kubera yagaragaje inkurumamo ibyabaga hagati y'igisirikare cyangwa icyakoze ubwicanyi sibyo barasakuza gusakuza biza kuba ngombwa na UN ngira ngo icyo gihe bigiyemo n'iyi komisiyo ishinzwe uburenganzira bwa muntu ku isi byose babizamwo umunyamakuru aza gufungurwa abantu iyo nkuru ntekereza ko twayiganiyeho mu bihe bitandukanye ubwo nari mpereye ku banyamakuru abanyamakuru u Rwanda ruraza mu kibazo cy'abanyamakuru bubangamirwa ku butaka bwa Congo gute icyo ni kimwe ibyo by'amadini Frodorin Ambongo uyu ni arekepiskopi i Kinshasa mu bihe byashize yaraje ararambirwa ibibira muri Congo aragira ati reka mbabwize ukuri iki gihugu cyacu inzego zarapfuye ageze mu gisirikare ati igisirikare kimeze nk'umurwayi uri kuri bombone n'umurwayi uri kuri bombone kuri oxygene ari ahumeka kuko akanya ibi bintu byabaje kisekedi biba ngombwa ko ahita mutumiza kubagaho mbere y'uko mutumiza ariko yigiye hari uruzinduko yashatse kugirira i Roma ageze ku kibuga mpuzamahanga cya Njiri bamucishije mu gikari banze kwaca kuri edi kapeti bamucishije mu abanyacyubahiro baramushesheje agenda benda kumukubita n'iki mu matatu na maca hariya dore twabonye ushaka kudusombuka uyu musaza rero yararebye aravuga ati buriya yibuze ubwenge n'Imana irakureka ikintu cyose baramutumije ngo ajye gutanga ibisobanuro
yarabizi yuko nibeshya ntavuga ibyo nyine ntatangiye kuyoboka umujyo kinsha saba mushakaho n'urupfu ruri kumukomanga yasohotse cyo gihavuga ati buriya buriya naribeshye ati kuko naje gusanga uyu mugabo umutima w'ukunze iki gihugu ari gukoresha ishoka byose ngo igihugu kigende neza kuva icyo gihe ntiturongera kuma kiriza gaturika mu byashize yumvikanye yiramata tu Rwanda rwa duteye kandi Rwanda rugomba gushirwa hasi ku kiguzi cyari cyo cyose the same ni bigeze ko mu Rwanda muri 1994 abantu bagira bati hari ubwoko bugomba kwicwa tekereza kuba kiriziya idahangarikishwe n'izi mpunzi z'abanyekongo nabo bari mu bifuza ko zagwa mbare babyita kugwa mbare kugwa kuri iyo ngiyo ntiturabona uruhare rwazo ntiturabona uruhare rw'amadini kinsha se rugero uti ababene bacu abanyekongo batashye impossible mathematique ideologie genocide yinjiye hariya n'imikitswe kwibasira ubwoko bumwe nyine ibyo yararemereye aho ni ku madini twari turi u Rwanda ruho rurahehe kuko n'amadini muri Eastern DRC birahurira hehe tutabishye frankly speaking so you know matakira ngo ubwo nari nkweretse uburyo amadini nayo yabaye manipulé ariko nabo bakiza gatwe kabo aho bavugize ba madini uyu muri episcopi yari mu bagabo bakomeye cyane kuri buriya butaka ariko niba yaracishijwe bugufi na Chisekedi hagaso ugomba kugenda uvuga kusanze ari nge mugabo uhangarikiye ikino gihugu ninde wundi muyobo kuri butinyuke kuzamura umutwe bavuga ngo bimeze bitya noha nta numwe icyo gihe bira byarangiye reka tuze nizwa tuvuze ubwo mu madini mu banyamakuru n'abapoliticians batavuga rumwe no gutegeka akaza n'igihano cy'urupfu Republika ya Demokarasi ya Kongo ijya kugaruraho igihano cy'urupfu first of all ejo bundi nibwo byatangiye gututumba bavugaga yuko bamaze kuvumbura abagambanyi mu gisirikare cy'igihugu byigeze buriya ngo gikuba kigeze gucika ari muri Sud Kivu ngo bikanze twirwaneho ngo yari yubuye umugara twirwaneho yamaze basa n'abakimuye ibintu muri Sud Kivu ntabwo ubwicanyi bugiteye isesemi cyangwa mbere twirwaneho bashobora kuba bari mu bantu bagize bati kuko kacu ka nyuma icyo gihe rero twirwaneho sinzi uburyo yiminjiyemo agafu Kinshasa irakangarana ati nyamara RDF yinjiye hubu bahise bafata indege baramanuka bageze icyo gihe ngira ngo baranacakiranye za ntuzo zajemo za mayimayi zuzatwirwaneho ruhana inkoyo yo ngo hapfire abasirikare barenga ijana ba FARDC urumva bagiye kurwana bagiye gutera ku bantu batari bafitanye ibibazo bahita birwanaho nyine icyo gihe ngo bari bagiye ngo baze ngo RDF ngo yamanutse injiye muri Sud Kivu kwaguzagurika kwabo none ikintu gikomeye rero ngira ngo nkwereke aha ngaha igihano cy'urupfu cyashyizweho nyuma y'uko ngo babonaga hari abagambanyi ngo bafite mu gisirikare kirese yaciye bati bagomba kujya bicwa kuko barimo wumvise icyo gihe twaranaganiye tuvuga ati iki gisirikare kisekedera kirangije burundu kuko buri musirikare wese wari uri mu nshingano agiye kujya yikanga kuko kugususpectinga gusa kugukeka gusa byari bihagije ngo bahite bakwica niho abajenerali batangiye kugenda baseta ibirenge bikanagira bagira bati nyamara rwa rugamba noneho turi kubeshya ntago tuzigira turwana ngo turwane mu buryo bukwiriye ikintu cyase gikurikiraho rero hari abasirikare benshi batangiye gukatirwa gupfa nubwo twe turi kubona ko nyine biriya kwari ukujisha no kumera nk'abatera akantu k'ubwoba nyine bakomeze kubaho uko igihugu kibashaka ubwo nge nagira ngo nkwereke aho abantu bose wenda badukurikiye batanga ibitekerezo baraza kutubwira aho u Rwanda rushobora guhurira n'ibyo bintu cyangwa se uruhare rushobora kugira muri ibyo bintu twagiye mu madini mu banyamakuru tuvuye mu banyamakuru tugiye aho icyo gihe n'ucyo ufite ikintu cyatumye bagishyiraho n'icyo kimwe cy'ubugambanyi ikindi cya kabiri hari hasigaye haba ubwica ubujura bukabije hano uzagumaho byari byatangiye gufata indi ntera ku buryo abandi bafatiraga muri ibyo bikorwa by'ubujura bukoresheje intwaro nabo babakatiraga igihano cy'urupfu ibyo biri mu bintu byatumye icyo gihano kigira gite kigaruka ariko kandi barareba ugasanga abari kubikora ni ingabo cyaba n'abari neza icyo mubwira mu bafashwe ari umunyarwanda wigeze ufatirwa hariya ngo ajye gukatirwa icyo gihano cy'urupfu ibyo nyine babihuriza gute n'u Rwanda ni amatakira ngo hi Kongo yivuze ikintu itavuze u Rwanda ibyo ivuze bibi mfabusa kuko baba babizi ko nibo babigize mu ruhare mvuga u Rwanda rero ni nko gukomeza ni ibirego ubundi nabonaga James yari yagiye avuga ati urino ambasade y'u Rwanda hariya muri Geneve yitwa Ngoga Ngoga James nyine narabonaga agira ati ibi ni birego by'ibinyoma ibi ni ukurangaza kandi kuko kompetiri niko bimeze ariko umuntu agiye kukubaza ukuntu warayo kubita umugore ugiye guhita uzana umuturanyi ngo ejo baramusuye cyangwa byagenze gutya haje abandi bantu so urumva ni amatakira ngo ni uguhuza ibintu binyine bidahuye so urumva niba tugiye mu gisirikare tukabona ko byatewe n'ikibazo cy'ubugambanyi ikibazo cy'ubujura bukabije cyaberaga kuri buriya butaka n'ibindi nk'ibyo byose ntabwo uribuze kumbwira mu Rwanda kompleti iri urahita uvuga yuko ariwe nyirabayazana biragoye n'amatakira ngo yinyine ndabajijwe ntinya jado wenda ibintu n'ibindi utabikoze ibirega byose ndabiterwa na ntuza na ndabiterwa na rugamba kandi bakoza n'ingingo zituma bimutera byo bikabura akantu bishingikiza ni kamwe mu Rwanda rwa ruteye ari naho nakubwiye mu kiganiro duherutse kugirana nkubwira ngo
simbona icyitwa gahenge kiza mu burasirazuba bwa Kongo kubera yuko izi nzego zaho zirahuzagurukana bo sigaye nirinda kuvuga ngo ntibazi icyo bashaka barakize niyo mpamvu bagonga gonga no kumva umuvugizi wa guverinoma avuze ibye Peter Kirimwami Nkuba nawe guverineri wa Eastern DRC ntibavuze ibye bivuguruza iby'ikinshasa mu kanya cy'icyo bakamuhamagara ati wavuze ibiki Patrick Muyawe nta ujya mubaza kuko ibintu byo kugonganisha no kwitwaza u Rwanda n'agaturu yigeze no gufunguza no gufungura ikiganiro kuri televiziyo y'igihugu cyitwa Transza Sa Sophie ati ni ikiganiro ngo yashaka kujya agaragarizamo ibinyoma by'u Rwanda akora uba muri Kongo n'utundi tuntu nk'utwo ni umugabo ubona ni umujene nyine kuko yagaragaje ko afite agatuza ko kwibasira u Rwanda ubona ko nyine yahawe iyo mission yo gukomeza gutanisha ingizi n'u Rwanda buri hantu hose avuze amaherezo akazaba yahe amaherezo nayo Kongo irakomeza yivura gutegurya birase bibigize ikizo birakereza u Rwanda mu muri projet zimwe na zimwe kuko nuza kureba urusanga ari projet z'u Rwanda zigeze gusa n'izipfapfana muri hari muri Cabo Delgado hari ingabo z'u Rwanda zagiye kugarura amahoro hari amafaranga UN yagomba kugitanga yo kugira ngo ifashe kiriya gikorwa cy'amahoro ikiciro cya kabiri kuyatanga byari byajemo induru nyinshi kandi ibi byatewe na Kinshasa yatangaga ibirego igira atabantu muri gufasha n'abicanyi dore nibo bayogoje igihugu cyacu ariko rero iherezo n'ibyo tumaze imyaka 30 twibaza ntabwo ndaza kubwira ngo ni iri ariko nyine akaduruva muri Eastern DRC nikenda gushira Kongo ifite ubutegetsi bubi cyane harategurwa ibyitwa ceasefire hari gutegurwa uburyo ki ibiki byose byabaho byarangiza hakaza ngo ibindi birego biza ku Rwanda kandi hakagombye kubaho ibintu by'ubwumvikane cyangwa akagahenge kakabaho ubwumvikane Kongo ntabwo ishaka nta n'inzira wayishyiramo ngo ubwumvikane nyine bwubahirize cyangwa se yumve ko bukene urabona ko n'ubundi bitazaza gushoboka ntabwo bizashoboka ku bwanjye ntabwo ari ibya vuba kuko uramutse unyumvishije ko byenda gushoboka ndakubaza ibimenyetso mubaze n'abazabigiramo uruhare duhora twibaza ngo 23 reka twemere kwishyiza imbunda hasi barajya he barataha mu Rwanda barahumi wabo kandi Kongo itabemera cyangwa se twibaze hari ikintu nabonye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishaka 23 ishyize imbunda hasi barashaka kubashyira muri biri mu bintu bya demobilizasiyo babademobilize bihamire muri Kongo ariko mu gihe gifite imbunda nibambuke baze mu Rwanda iyo logique urimo urayumva uvuga ngo 23 yemeye gushyira imbunda hasi barahita bemera ko ari abanyekongo nikomeza kurwana nibyitwa ko ari abanyekongo n'abanyarwanda Kongo irakirya nka cya gikoko kirya mu kikomeretsa kigakomeza kikirya mu gikomere ntabwo M23 yarabyemera ko iza kurekura intwaro ikemera kuba igasubizwa mu buzima busanzwe ntabwo ari ubwa mbere babikoze ariko kuri nonshuro impamvu mbona batapfa kubyemera kurekura intwaro kwabo kuri 23 kuri inshuro ntibishoboka bakajya hese ubu General Sultani Makenga yaba umusivire igihugu kiri guteraganwa kuri iyo abantu bicwa abagore basambanywa Kongo raporo ziragaragaza yuko ku munsi hasambanywa abagore batatu aba Makenga ntiturumva amaraporo abashinja gusambanya abagore hanyuma rero ari bushyira intwaro hasi ariko abagore basambanywe n'abandi bakomeza bagirirwe nabi ikitwa ubwoko bw'umututsi muri Eastern DRC stile ntabwo kiragira amahwemo izi mpunzi ntizirataha none ubwo Makenga arashyira imbunda hasi bigende biterera ntaho turumva muri ibi biganiro bihora bivugwa ariko ngiye binantera ubwoba n'isoni n'ikimwaro ibi biganiro bimaze iminsi bihuza UN bigahuza u Rwanda bigahuza Angola bigahuza Congo nta na rimwe ndumva bavuga ku kantu k'izi mpunzi shame on us sinzi njye sindabimenya nk'umujene wenda wibonera ibintu uzi n'amateka erega ibibazo biri kuba muri Eastern DRC ngira ngo bana bigerutseho ngaho ngo gaje musi bana bigerutseho agira ati iki ni ikibazo mateka gishingiye ku mateka mwebwe rero UN ibi bintu byanyu byo kuza mugatega amatwi iki gihugu cya Congo gihoro kitanishinga izina ryacu kitwitwaza mwafashe ibikapu byanyu mukaza kuri tere mukareba ibyo turi kumvisha uburyo ari ibintu bya bihera ku bukoloni ibi bintu bishingiye ku bukoloni ntabwo bishingiye ku mateka y'igihe gito cyangwa yakakanye mwakabaye muza kuri field mukareba izo mpunzi z'abanyekongo zandaga hirya no hino zibuzwa amahwemo zitabayeho neza na UN ubwanyu muranabizi kuko nimwe mujya rimwe na rimwe muzi ibyo ziryamo z'imiti n'ibindi nk'ibyo ariko ntimushaka kumva ko ari ikibazo kigomba gukemuka ariko se gikemuke gute n'igikemuka barinjiye muri Kongo gute munisiko ni kuri ngabo muri Kongo ariya mubuye ari bucukurwe gute urabinyereka ari ibyo ufite se bivuge ko ibibazo biri muri Kongo byaba ibyo byo kutubahiriza uburenganzira bwa muntu ndetse n'izi ntambara z'urudaca UN bifite mu kuboko ni nako babishaka mbabari ibintu yavuze ngo ni ibintu biba bikomeye kubishimangira ariko njye nimuvuga ngo babishimangiye uti njye nzaza amabwire ngo hanyuma ko bahari bafite imbunda ni iki cyabananiye ese n'u Rwanda rwabananira ko bavuga ko rero rwateye hariya ubu ni rwo ruri kurasa kuri MONUSCO misiyo yayo yo kugarura amahoro bikaba byarayinaniye umuntu wamamagara nagiye nkavuga ati ngaho uze kumbabarira imbaraga zawe kuko n'ubundi wamamagara unshaka ufite n'icyo ushaka ariko uze kunkiraho izo mbaraga
unyemere tubanze dusene bavugana face to face niba guhagarika iyi miduga rikomeza kuba muri Eastern DRC niba guhagarika iyi mitwe ivuka umunota ku munota nivutse igaragara ndaho ikorera hazo niba mwarananiwe kuhagarika n'imbunda mwabuze ko mufite imbunda muzikoresheje ntabwo noneho tuyamara kunsubiza nkabwo noneho ntibaragatwe nshobwo kanci kuko wenda navuze ati ndabona mufite mu ruhare rukomeye muri ibi bintu bwo nanjye nkemere nyine ngo byaba byane nta kindi naba nabikoraho ese ruga birashoboka yuko wenda ko ibya twari tubivanye kuri iriya nama yari mu Kongo bayishyiraga bari barimo kuyihereza amarekomandasiyo wenda itagiye yubahiriza birashoboka yuko uburenganzira bwa muntu cyangwa uburenganzira bw'ikiremwa muntu bushobora kubahirizwa mu gihugu kimeze kuriya ntabwo bishoboka umujenerali arabyuka agashinga umutwe we ugomba kumufasha gucukura mu kirombero runaka undi akavuka nawe akabigenza gutyo guverineri nawe akabyuka akabigenza gutyo na Tshisekedi nabonye baratangiye kumuzana muri utu tuntu bagira ati umujenerali muri exploite igihugu y'irwanda n'ababiligi bagira uburyo bakorodonitinga ibintu buri wese uri ku butaka bwa Kongo ashaka kugira ibyo ashyira mu mufuka we Kongo ubwayo ubutegetsi bwayo buri gucura mu gihugu cya Kongo n'abanyamahanga aba banyaburayi n'abandi nk'aba bose ariko tuvuge yuko irijwi rirangurira rihora riva Paris rihora riva Bruxelles rihora riva Berlin n'andi yatandukanye tuvuge koko ari uko bakunze Kongo bayikunze se gute ntabwo ibintu nyine nudashaka kubibona ni ibintu abona nishimiye cyane ibisubizo uyu mugaje musi yatanze nuko u Rwanda nyine cyakora u Rwanda nyine rukomeza rukabisobanura neza kandi nabonye ko biri productive ariko yavuze ati ibi ni mu bimubiretse mushaka ibyangombwa muze kuri tere murebe iyi Kongo ishinje u Rwanda kuyitera murebe abanyekongo babuzwa amahoro basabwa gusubira iwabo mu Rwanda murebe ukuntu ibintu bimeze ikinyuno cyonyine gishoboka abanyekongo Kongo itwerera u Rwanda kuko bavuga icyo kinyarwanda niba reke bafata imitungo yabo ubwirimo ubutaka n'izindi properties bazambukanye Kongo irashaka kwirukana abanyekongo bavuga ikinyarwanda ariko bakayijugunyira ibyayo kayisegira imitungo kamere y'igisagyose abo banyekongo muri ikatwa ry'imipaka ribaho bakase ibice nk'uko Rwanda ntumvise igice cy'abanyarwanda benshi bari muri Uganda ikatwa ry'imipaka ribategeka kwitwa abanyaruganda kuko imipaka nyine niko yisanze sibyo none ufashe abo bantu bakatiwe imipaka na conference de Berlin mwigabanganwa by'ibihugu bya Afrika n'aba banyaburayi none urashaka ngo birukane bajye muri kagahugu gato bakase bakagasigira ubuso buke bagende bajye kwitsindagirayo bwa butaka bwabo babakatiye ngo busigare muri icyo gihugu n'abanyapolitiki izi ntambara ziri muri Eastern DRC ni ntambara zishingiye ku bukungu kwikubira no kwikunda ariko bino bihugu byacu nyine cyo nakubwiye turafatanya bikorwa bantu kigenda niko nabivuga ariko impamvu iragaragara Ni Sound of Muhabura mukomeje gukurikirana zenda reka tuve muri Republika ya Demokarasi ya Kongo gatoya twigire imaputo muri Mozambique. Muri iyi minsi nibwo bashinjaga ingabo z'u Rwanda RDF zirimo zigizagiye kurwanya ibi bikorwa by'iterabwoba. Ariya muri Mozambique zirira aha za Cabo Delgado musimbo wa da Praia no muzindi ntara zegereye hariya kunuza kunyanja nyine hari haratatswe n'inyeshyamba itwa za Parma hari za Parma zafunje ku kibuga cy'indege nayo nani nitwa niba ari mutupi sinzi ishyamba byihebe byasesemo bakurikiranyemo yego ariko noneho nyuma y'iminsi mikeya amatora abaye muri Mozambique hariya haze kuba imyigaragambyo ingabo z'u Rwanda ziza gushinjwa kuza kurasa abantu cyangwa kujya kwivanga mu bakoraga imyigaragambyo wenda muri rusange kugira ngo dutangire iki kiganiro cyangwa dutangire iyi nkuru tuyisesengura neza muhatangira mutubwira ubundi uburyo ki cyangwa icyo amasezerano izi ngabo z'u Rwanda cyo zari zigiye hariya kumara muri rusange icyo amasezerano avugaho hari amasezerano y'ibihugu byombi twazita nka contrat bilatérale hagati y'u Rwanda na Mozambique ku busabe bwa Mozambique Philippe Nyusi wagize ati u Rwanda nimudutera inkunga hanyuma muze mudufashe guhangana n'iyi n'aba barwanyi bagendera ku mahame ya kisilamu yego ubu ni ubutumwa bugende si yose ibibona kuko buriya ntabwo u Rwanda rwifata gusa ngo rumanuke bararuhuruje n'iyi miryango n'izi community international zirabibona ubutumwa bw'u Rwanda cyangwa se iyi mikoranire y'u Rwanda na Mozambique ntabwo u Rwanda rubikora rwonyine rubikorana na FADAM igisirikare cya Mozambique iyo bajya kugendana kubwiye ko byanga bikunda community international ziba zibibona rimwe na rimwe zikabibresinga zikabiha umugisha
na UN iribuze kubona ko iri mu bantu ba blessing igikorwa u Rwanda rurimo hariya muri Mozambique hari ibikorwa byari byarapfafanye nkarimo harimo nka Total Energy ikigo cy'ambere cy'abafaransa gicukuzi kuri ubucukuzi hariya bwa muri Mozambique cyamakuru yavugaga yuko ari u Rwanda rugisekiriza rugicungira umutekano n'ibindi nk'ibyo so muri make ya isi yose izi uruhare u Rwanda rwageze rukigera hariya Cabo Delgado imyaka yari ishize ari n'ibintu byarananiranye SADC ibintu byarayicanze yatangiye gukora y'abasirikare hari so na amasezerano rero y'ubwumvikane hagati y'ibihugu byombi y'ubufatanye mu by'igisirikare mu kugarura amahoro y'iyi midugararo yakorwaga n'iyi n'abarwanyi bagendera ku mamwe ya kisilamu barica abantu barakora n'ibindi bikorwa bitandukanye bibi bibangamira kirya gihugu so rero byumvikane ko ariko si n'igikorwa kiba rwihishwa n'igikorwa imiri komite internationale zizi ikimenyimenyi nuko iyu hari amafaranga yatangiye kujya atangwa muri FA kugira ngo ibikorwa bya RDF bigende neza ati rero ejo bundi hasohoka ibirego cyangwa bishinja ingabo z'u Rwanda kuza kwivanga mbese mu myigaragambyo zikarasa abantu ariko ni ibintu umuvugizi w'ingabo nako umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Makoro yahakanye ndetse muri rusange binagaragara yuko UN yanyomoje ibyo bintu intuza yanyomoje ibyo bingibyo iyo ngibyo yuko ingabo z'u Rwanda zaba zitari impapoto mu byo UN cyangwa Yolande Makoro batanga bigaragaza yuko bimwe wenda mu bimwe byaba bibigaragaza ni ibihe bisobanurwa gute ko wenda ingabo z'u Rwanda zaba zitarageze impapoto icya mbere kiri kiriya nubwo n'umuvugizi w'igisirikare wagiye kumuvuga sa n'umusimbukana we yarabivuze ko nta basirikare u Rwanda rufite impapoto muri Mozambique abasirikare b'u Rwanda ku masezerano y'ibihugu byombi bagiye bagiye mu ntara ya Cabo Delgado kuko ari naho hari habangamiwe n'umutekano muke cyane ibi by'imyigaragambyo rero yadutse impapoto ni imyigaragambyo ishingiye ku matora kuri rezilita zavuye mu matora zigasiga uwitwa Daniel Chapo ariwe ufashe inkoni y'icyuma yo kongera gutegeka Mozambique ubwo niwe ugiye gukorera mu ngata Philippe Nyusi umugabo witwa Valencio we already yamaze no kwihungira ageze South Africa yahise abwira abayoboka ati nimutangire rero umwirohe mu mihanda kimwe mu bintu nshaka kukwereka rero ayo nakubwiye ngo ibihugu bya Afurika turarushye sinzi igihe tuzaruhukira ntabwo imyigaragambyo nk'iyi yaba hatari umuntu uyishyigikiye we supporting hari abantu benshi batishimira yuko umutekano wagarutse muri Cabo Delgado kuko ni intara ikungahaye ku mutungo kamere aba bazungu rero bakeneye kwiba Afurika mu mabara yombi iyo babonye ikintu giteza umutekano mukeye nicyo kiraro cyonyine kibingiza muri icyo gihugu neza iyo babonye rero uje guhagarika ibyo bintu baramugambanira ku kiguzi icyo ari cyo cyose turacyafite n'ibihugu byacu bikimeze nk'ibyambaye amadarubindi y'amafime ariko fime nazo zitabona nabyo baca muri ibyo bihugu bakaba babyifashisha mu kugambanira ibindi bihugu bishaka kongera gutuma Afurika iba strong wari ibyo ikinshasa bakunda gukorera u Rwanda mu bikorwa bitandukanye hirya no hino byo kugarura amahoro ikinshasa mu bantu bafashe iya mbere yo kugira bati mwakuye ingabo zose za SADC hano mukazizanira iwacu wenda ko u Rwanda rwasigara rucika intege imbere ya bino byihe ariko SADC yaravuye niba u Rwanda rwabonye akanya keza ko gukubita biriya byihe so mu ijambo rimwe rero gutangira gushakirwa uturego bagereka ku Rwanda stile ni ya gahunda yo gukomeza gutanishinga izina ry'u Rwanda kuko u Rwanda hari urubara rwo gukora ibikorwa ariko bidashimisha abantu benshi kuko ibyo bikorwa byatangiye kubroka inzira z'abo bantu bashaka kwinjira ngo bajye kwegisporota ibyo bihugu impamvu rero kuri icyo kintu wenda n'abavugizi batandukanye barabisobanuye yuko ibi birego bishyirwa ku ngabo z'u Rwanda mu masezerano u Rwanda rufitanye na Mozambique ntaho bigaragara yuko u Rwanda rugomba kujya mu bindi bice amasezerano avuga ko ari gusekiriza Cabo Delgado kandi ruri izuba riva bigaragara na operasiyo za gisirikare zirabara ibyihebe byinshi byishwe ababikurikiranira hafi bareba uko bimeze muri muri DRC bakareba n'uburyo SADC yajeyo ariko ingabo z'u Rwanda zitibure buvuyemo bagasa nk'abavuga ngo ashobora kuba ari kamwe mu dutego cyangwa muri trick ziri gukoreshwa na SADC ifatanyije na FARDC kugira ngo bakomeze bace intuza bace mbese imbaraga izina ry'ingabo z'u Rwanda hirya no hino ku isi ababitekereza gutyo murahuza ntabwo bari kure y'ukuri kuko nitunaza hano hafi y'igihugu cyacu muri Congo u Rwanda rwamaganye imikoranire ya SADC nande imikoranire ya SADC na FARDC na FDLR kuko birongerera imbaraga threat niba u Rwanda rwari rufite umwanzi nka FDLR gusa SADC ikaza gutangira kurwana ku ruhande rwande
rwa FDLR unibuka yuko uyu mugabo uyu mu general ngira ngo ni uyu musirikare w'u South Africa waje ayoboye ni Damiep ntago nibuka izina rye ninde uyu musirikare w'u South Africa waje ari uyoboye SADC umugabo w'uruhara musirikare ufite uruhara cyane uyu ni Diacop mazina harigiye umaze giye nta reba kuri iyo nkuru ncika bamwita Diacop uyu yaje ari ku ruhande rwo kuvuga ngo nitumara kurasa M23 Bundibura bavuga ko itagetinge bizakurikira ari RDF. Kubera iki? Bafatanye ikiganza na FDL n'irahamwe. Naweze gahunda ya FDL ni Yesu guterwa na gukora ubutegetsi. Iyo rero ngo rego iyo ariyo gahunda itaziguye ya SADC. Ariko bageze kuri tere nyine basanze ibintu bitandukanye nuko bo bari bafite mu ntekerezo. Bageze bati 23 y'abantu 1000 bingahe bari kutuzirika gutya. Iyo RDF iyo tuyinjiyemo byagenda gute? Niho rero abantu bahise batangira kwitangira integuza barimo uno munyamategeko wo muri Kenya agira ati hano muzaba mwiyahuye ni RDF muyitondere nimurebe kirya gihugu mu buso mukirebe mu bushobose mutaziyahora rwose mushaka kurasa kuri RDF so abantu rero ntago bari kureye kuri mu byukuri FDC na SADC kubona ko hari uburyo noneho none umugabo ndi kukubwira Valencio uri guteza imidugara ruhariya yahungiye South Africa biruke ko South Africa yakinjira mu bintu bituma u Rwanda ruvuga nabi ibi nabivuga nciza manga inyungu yawe kabari ni umuryango umwe bwiho umuryango w'ubumwe bw'uburayi buvuga yuko mbese bwashyize ukuri cyangwa amashyira kinyoma kuri iyi ngingo ikavuga yuko ingabo z'u Rwanda zitigeze zigera i Maputo twabyita ko ari nk'igitego cy'umutwe u Rwanda rwabarutsinze yego nibyo gute ubundi dusanzwe tumenyereye ko aba banyaburayi abanyamerika ari mu bantu bakunda nabo umuryango umwe bwiho umuryango w'ubumwe bw'uburayi buvuga yuko mbese bwashyize ukuri cyangwa amashyira kinyoma kuri iyi ngingo ikavuga yuko ingabo z'u Rwanda zitigeze zigera i Maputo twabyita ko ari nk'igitego cy'umutwe u Rwanda rwabarutsinze yego nibyo gute ubundi dusanzwe tumenyereye ko aba banyaburayi abanyamerika uko bimeze nyine ubu nabo bararebye babona bariya bantu nibo bakomeza kwicwa nabo bakaza bagashyigikira ngo nibyo u Rwanda rwinjiye hariya nta n'ibimenyetso bihariye ariko mu musirikare wa RDF baka ibindi fomu mu video yose yagaragaye nta n'imigaragaza umusirikare wa RDF ari kuri frontline hariya ari kurasa abari mu myigaragambyo ndatanga credibility ingana gute ku musirikare cyangwa kuri RDF muri rusange RDF ari ibintu byinshi byagiye bigaragaza izina ryayo ubundi banarahize kuva kera ariko barayibuze nujya side Sudan urasangayo abajene baho babanye neza n'abasirikare b'u Rwanda hanatangiye kwigisha uburyo bwo kwiyereho muri rusange nunajya muri Mozambique umuturage wa Mozambique Kabodere Gada numvise uvuga nabi RDF ntiwamucika kuko igisirikare cy'u Rwanda cyagiye gukora ibintu byinshi bihanagura izina ryacyo ya ngira ngo ni nibyo ngibyo ariko ubwo abanzi bo ntibabura nyine niko abanzi baraza n'abakunzi bakavuka dushimire ingabo z'u Rwanda aho ziri bakomeza bureyo bigenze neza n'ibendera ry'u Rwanda irazamuka bari kuzamuka so yarayo ngayo yari amakuru ngenda nimba afitiye nifuza ko twaganiraho ndumva ntazi n'ingingo twasimbutse ahandi